Balitazali hano umugore wa Balitazali ariko nashaka kubona nka Balitazali arimo kujyana cya Isimbi no Werina Balitazali abanza agira gutya hari akantu yagumaga agira gutya ngo This is how I dress casually. Na na muri Prono umugore wawe ariko ibyo bintu uri kuvuga reka nkubwireshe wanje ibyo uri kuvuga nibyo nibyo umugore wawe murongore nkaho ari kiraya aravuga barangije baramufuka bakati imya sinzi my dear buri muntu we like okay this is what for me yani invitation is aho nubwa ngo YouTube ni platform ili global ni platform ili kwisi yose buri muntu wese ufite anzo gukoresha YouTube ni company and zin bafite management ya bafite abantu like niba ushize ibintu bitemeranyijwe n'amategeko yabo bakukuraho very easy sibyo nta nubwo rwose na leta yaho utuye cyangwa yaho uturuka inakeneye no kwinjira muri izo gahunda za YouTube yo yonyine iyo ibintu ushyize ibintu bitemewe YouTube ako kanya bahita bagukuraho nta nubwo birenga n'iminsi ibiri cyangwa itatu abantu bose barabizi ntabwo yumva ikinyarwanda kandi ifata ku mavuta yakomaga abantu mu kinyarwanda ndi kuvuga icyongereza kandi kuvuga igifaransa si kuvuga ikinyarwanda So no kuvuga ngo YouTube ni platform ifite abantu bayimanaging so iyo ushyize ikintu kitemeranyijwe n'amategeko yabo of course baragukuraho So, nubwo ngo mu Rwanda gye kintu ndi kubona, I think guhera njyewe nki sorry nitangira kwinjira muri social business or whatever social biz yo mu Rwanda byari 2019 nibwo narinzi amacano make ya YouTube nyine nka sabe nyine ya abantu bake narinzi so nakoranye interview gusa n'abantu babiri gwese umwe ari Emmy kubera ko Emmy twahuriye kuri Miss Rwanda yes ndi Kayonza niho twahuriye so niyo wa mbere Miss Rwanda umva Isimbi kumenya ko Miss Rwanda nta game yari irimo tinya ko wowe washakaga ko bagusaba banga no kugusaba nge nyine I think at that time ntabwo nari mwiza nyine wenda gutya kugira ngo kidabone ko ndi mwiza cyane kugira ngo bwati wenda ari ntiyambonye he did find me attractive now I have a maybe I don't think so ko iyo bagusaba wari gutanga ukigendera vuba Yewe dufatanye ubwumvikane njyewe nta kibazo twumvikanye ukahana icyo ushaka ukaha icyo ushaka nta kibazo buriya ahantu hose ari ubwumvikane hari n'ubushake ahantu ari ubushake hari ubwumvikane niba twumvikanye hari ikibazo se kirimo ibintu byose ni ubwumvikane n'ubushake my dear sibyo maybe icyo gihe wari kwanga kubera ntabwo wari uri shapu nk'ubu ngubu cyane nayo muri South Africa uzahanarimvuye muri South Africa kiriya gihe uzabintu nari mvuze umva mbabarira usubire kuri YouTube urebe iriya video yanjye muri 2019 ukuntu nasaga nari mvuye muri South Africa nacakaye nasu ukuntu nasaga mbabarira usubire 2019 ukuntu nasaga mbabarira usubire inyuma urebe njya kuri interview nakoranye na Emmy ku Inyarwanda muri 2019 iri kuri YouTube ifite 400,000 views go and watch it See how I looked. I was fucked up. I just came from South Africa. I just came from shit. And I was only 19 years old. I have to make a 2 minute chain. See you. Ngaruka mu Rwanda. Iyo bakugira ati ngewe mpa ewani kamba ni ryawe. Kuduha so. Narababwiye nje numbona mumenye ko hagiye gusha.
izina ry'intuza. Ndashaka kukubwiza ukuri ko Balitazali ni wo muntu wa mbere nabonye azi gukora akazi. Kandi abanyarwanda ibikambivugire hano abanyarwanda mugomba gukuramo inyigisho hariya ko mugomba kurongora abagore banyu nkaho ari indaya n'umujyambu byabi nibo bigira ba mama na papa abagore banyu baraza kubarika bajye kwa Balitazali umugore mukore buri kintu cyose wabonye muri Prono umugore wawe ariko ibyo bintu uri kuvuga reka nkubwire shere wanjye ibyo uri kuvuga nibyo umugore wawe murongore nkaho ari ikiraya mushiremo ibintu mwabonye Balitazali akura niba ushiramo ibitoki niba ugira iki niba umuhindura niba ukubita mwego mugiye mukagifata ngo abanyamurenge ngo ntabwo bashaka dog style ngo abanyamasisi ngo abajya bigogwe murarangiye urabese kukuri umva inu zanje irimo iransha umva irimo iransha kuko Ndaba ndimo ndavuga wewe urimo urasettinga munyumuraza kuduhenera ariko meanwhile abanga bari kambabwira. Reka meshize hano kugira ngo mende gusettinga. Reka meshize hano mende gusettinga. Ndiye ari kunde. Reka mende gusettinga mende umva reka kubyi ibyo bintu uri ibyo bintu uvuze. Banze komeze uvuge. Nari ndababwira. Ehe. Ikigwa mu kirundi ikigwa. Mugomba gukura kwa Balitazali. Umugore wawe ugomba kumurongora nk'indaya. Kubera Balitazali nibyo yararimo arakora. Balitazali yafataga ikigore cy'umuntu ukajya kubona kigize nk'ikintu kimwe kirakina Prono. Agihaye akazi ka Isimbi Noelina. Balitazali yafataga ikigore umugore w'umuntu akamugira Isimbi Noelina. Yoso akoza du. Nuko akagifata akagiye. Indukiza akagifata akagigira cyuye akagenesha akagi hanone hari ikintu yashyize ku gitanda akagira nka docteur kigajya gucya nk'amanuzi yakomaga ashimashima ku moko none ibi bigabo biraza ufite umugore urumushize hariya ura none w'Isimbi ahabera mubi cyane hari ukuntu ubona ibindi bikobwa biza gutya urumva ari bikobwa bizima nyine bya buri munsi ukajya kubona igikobwa cyambaye gutyo nka Isimbi ariko ukajya kubona hano hejuru uruboro rwasamye rurasamye ako nawe uri mubi nawe ugira amagambo mabi mu buzima nawe uri mubi ntiworoshye ngwisi ntukango dore Isimbi ni umukinnyi wa Prono ariko icyoro cyabo kiba cyangwa This is how I dress casually. Ndi muri Hungary so mba ndi muri hotel so nyoto se muri hotel so ka like ahanga nagara hanu like ahana hanu hafake naga akinagara ibyo gusa Europe uza ngo urabona umuntu muzima never Isimbi ariko uzi ko akunda abakobwa bagira gutya kibuno bakazajya zunguzaho kimwe gutya I said, gutya bari kutuzungura ikintu kimwe kigira gutya kimwe kigwa ikindi kijya hasi ikindi kigira gutya ibintu byose biri kuri hasi yanjye byose biriho no kuri twitter yanjye abantu bayizi barayizi so genzujeho wareba kuri instagram yanjye muri bio hariho linki ukajya ugaclickingaho ugakandaho ibintu byose biri kuri iyo link so abantu umva abantu bari babambwira ngo
Ese twishura na mobile money. Oya, ntabwo ushaka kwishura na mobile money inshuti zanjye. Ndabakunda abanyarwanda rwose bakiriya banjye bashaka kunteza imbere ariko ntabwo kwishura na mobile money bambi. Ujye muri Equity, jya muri Equity Bank kabagira inama. Jya muri Equity, jya muri banki yose yo mu Rwanda iyo yose. Ugende amafaranga yawe ugure konti uyashyireho baguhereza ikintu bita debit card baguhereza ikarita iyo karita yawe ni uzakoresha uza guteza imbere Lexi uza guteza imbere Isimbi no rero mobile money ntikora nshuti yanjye afata amafaranga ariko mobile money yose ugende uyashyire kuri konti ufungure konti uyashyireho baguhereze kadi iyo kadi niyo uzakoresha wishyura Alexi uzabwira umuntu wo muri banki akwereka uburyo bayikoresha azabikwereka ntugire ikibazo niba utazi no kubikoresha bazakwereka uburyo babikoresha ntugire ikibazo wambwa uri mwiza arakoze nshuti yanjye arakoze cyane kwagi